Kumbona? Muri kumbona? Niba uri umukobwa ugatambuka ku bahungu bane bari kuganira, agahindukira batatu, hindura imyambarire. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira, hagahindukiramo babiri. Hano hari abantu basa neza rwose, cyane cyane abakobwa. Abakobwa reka mbagire inama. Ladies and gentlemen, duhaguruke, duhaguruke, nabibasabye, duhaguruke. Izina yarabikoze. Abakobwa muhaguruke, mureke guhangana. Aguze amarori mashya. Tugiye kwakira umukomedi ukomeye cyane kuva mu Rwanda, yapafominze mu bintu byinshi, ahera kuri Kasuku Media ya Freemax. Uyu munsi ari kuri channel ye. Turi kumwe na Nyaxo Comedian. Amashyi menshi cyane, applaudissez. DJ Burundi, mumeze mute? Mumeze bon? Nanjye Umusamariya ameze neza. Maze tuganire. Burundi, Bujumbura, mumeze mute? Umwana umeze ute? Umeze neza? Nishimiye kugera hano. Egera ino. Ngo? Egera ino. Zana nindi. Muri kumbona? Muri kumbona? Nishimiye kugera i Burundi, Bujumbura. Ni amahirwe. Mumpaye ikaze. Hano ndi kubabona mwese noneho. Uko mutambonaga nanjye niko ari abo ntabonaga. Hano hari abantu basa neza rwose, cyane cyane abakobwa. Abakobwa reka mbagire inama. Ikibazo nimva ku ntebe, izo n'indi ntebe. Abakobwa reka mbagire inama. Niba uri umuntu, reka njye kuri stage. Niba uri umukobwa, reka mbabwire abakobwa bari. Niba uri umukobwa ukaba unyura ku bahungu bane bari kuganira, ukabanyuraho ugatambuka, bane bose bagahindukira bakakureba, uri mwiza wagera muri Miss Burundi. Niba uri umukobwa ugatambuka ku bahungu bane bari kuganira, agahindukira batatu, hindura imyambarire. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira, hagahindukiramo babiri, aka make-up si sawa. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira, hagahindukiraho umwe, hindura ingendo. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira, hakabura n'umuhindukira, wenya benda sanga abagabo bagenzi bawe kwishatsi. Uri umugabo, uri umugabo mu ishusho y'abakobwa, wakora n'akazi k'ababawusa. Ababawusa bakora akazi bigendanye n'ahantu bari. Ababawusa bo hanze ntabwo. Ari ababawusa gusa, n'abatekinike ni bamwe. Ababawusa bo hanze Orega arabizi, bajya bamurinda cyane. Ni umusitari, mumamashyi, mumamashyi. Twamushimye bwaje kudushyigikira kabisa. Ababawusa bakora akazi bigendanye n'ahantu. Umubawusa wo hanze i Burayi akora akazi bitandukanye n'uwo muri Afurika. Reka mbahe urugero, namwe murabona mwarabibonye. Samu muzi, Samu. Samu yishwe nanduye. Frere, nyaruka nyaruka nyaruka. Tuvuge uyu. Uyu ni umufana, genda umubawusa. Uyu ni umufashiza, ngwino. Uyu ni umusitari, genda umubawusa ndamurinze. Ariko abasitari tuba turi kugenda, abafana bakaza kudusaba amafoto. Uyu ni umusitari, genda umubawusa ndamurinze. Umufana aje kumusaba ifoto. Hano ni hanze. Hano ni hanze aje kumusaba ifoto, ngenda murinze arimo aragenda. Arimo pas problème, pas problème, pas problème. Akifotoza akagenda. Ariko muri Afrika uyu ni umusitari, genda murinze. Ababawusa muri Afrika bakora akazi bitandukanye. Uyu musitari ntazi kugenda. Turi kugenda ndakurinze. Turi kugenda ndakurinze. Turi kugenda ndakurinze. Umufana aje kumwaka ifoto. We umufana uyu ntabwo umufana. Umufana. Simple task. Umufana. Twagiye. Uyu ni umusitari. Yenda umunsi ndamurinze. No, niyo umusitari ari guperforminga, ari ukuntu umusitari aperforminga akishima, agahereza abafana bamushimishije cyane ikintu cy'agaciro afite. Tuvuge ni urugero, uyu ni umusitari kuririmba kuri stage, bro uratanga urwawe. Ari kuririmba kuri stage, agiye gutanga ikintu afite. Tanga iyi telefone, uretse. Uyu nagira umwana ari kuririmba agiye guhereza umufana ikintu. Ari kuririmba agiye guhereza umufana ikintu byinshi. Aba hanze batandukanye, aba hanze batandukanye nabo muri Afurika. Watera urukweto rwawe bro, kari ko rwamaze. Arimo araririmba arishimye ahereza umufana. Uyu ni umuhanzi wo hanze. Muhanzi. Awa atu. Aramuhereza, urakoze cyane. Habe bahafi. Uyu ni umuhanzi wo hanze. Umuhanzi wo muri Afurika noneho. Urugero niwo bivuze. Urugero tuvuga udahaye papa cyangwa ntabwo azabimenya, uzamugeraho. Uyu ni umuhanzi wo muri Afurika arishimye, Teddy Bounce atera urukweto. Aho se bro, uri kuterana, garura. Uyu ni umuhanzi wo muri Afurika arishimye, agiye gutanga ku bafana bamushimishije. Bounce magaze neza. Twagiye. Uriya mukobwa utereye, ndikubwiye ngo umutere roho. Zana. Umva. Nshaka gutera uriya mwana mutoya. Uyu. Abahanzi bo muri Afurika arishimye, abafana bamushimishije bazi indirimbo ze zose, agiye guhereza abafana ibintu. Urukweto rw'abandi, urukweto ushize, urukweto rw'abandi, ushize, urukweto rw'abandi ushize. Aba bawusa muri Afurika bakora akazi bitandukanye. Niwo mwuga ukomeye. Ariko ubu ni abantu batamenye ko nambaye imyenda myiza. Mwese mwamenye. Nyamuneka nawe nitwa Nyakso. Wowe ndi kubona uri kureba wagira ngo ntiwamenye iwacu. Nitwa Nyakso. Niwe wabyaye. Simvumbuye umubyeyi wanjye mu mikino. Mwihangane, inkweto iyo zitiye biragora kuzambara. Mujya mwumva abahanzi abarimo bose iyo bavuze ukuntu batangiye umuziki, ni inkuru buri wese avuga, ariko sinzi niba ari kuko bose bayihuriyeho, kandi ntabwo byashoboka ko bose byaba byarababayeho. Ukumva ngo ntitangiye umuziki, natangiye indirimbo muri korali, ko nta mugenzi wawe yavugaga korali, ukavuga se babihuriyeho. Ariko mwibaze koko indirimbo baririmba babaye arizo baririmbaga muri korali. Fred, mwibaze indirimbo baririmba ubu niba arizo baririmbaga muri korali. Urugero Riderman, indi mikorofone nyamuneka, cyangwa hakeneye inkunga za mikorofone. Urugero Riderman, Samu twayibonye, wari uri gukorera desami nta wimi. Abahanzi bakunda kuvuga ngo bose baririmbye muri korali, ni inkuru bahuriyeho. Njye kuri njye hari abo nemera n'abo nemera. Mbonye ngo yaririmbye muri korali, wagerageza kubyemera. Nari Knowless ngo yaririmbye muri korali, ariko reka mbahereze urugero. Ibaze niba ko baririmbye muri korali baririmbaga gute? Kadore kuri Riderman, impumuro ni poro, isaha ni poro, inkweto ni poro, abana babonamo boro, nari kumwe na poro guhera nijoro, akakanya mbonye wagira ngo nge ihoro horo horo horo. Christina abaza yaririmbye muri korali, aba indirimbo ntakiriku, ndavuga se abajya baza baririmbye muri korali. Sheri sheri twende rara, sheri sheri twende rara, turataha canke turare, sheri sheri twende rara, sheri sheri. Icyo mbonye kibonye ni iki kivugira imbere y'abantu? Iyo uzakorera muri korali, nari kuririmba ku murongo w'imbere, ufite baze y'umwihariko. Ziko na Bushari ngo yaririmbye muri korali. Na Bushari buriya ngo yatangiye umuziki aririmba muri korali. Ese ni mwebwe, ese ni mwebwe, ese ni mwebwe, nitwe ni mwebwe, ese ni mwebwe. Ariko abantu ukuntu baseka, baraseka mu byiciro. Harimo aba VIP, harimo n'abahasigaye bose. Abo VIP aseka gake, undi uri gukora, uri guseka, uri gukora iki? Ariko buriya abakene n'abakene baratandukana. Uko batandukana n'abana babyara niko batandukana. Bavuga ko njye nawe turatandukanye, njye nawe turatandukanye koko. N'ababibona imyambarire, umutwe, murabibona ko dutandukanye. Tugiye kuvugisha ukuri, abari kutureba bari kubibona. Umwana w'umukire ni iki? Nibatubwire. Ntabwo ndi kubibona. Ari uwo? Samu ni iki mwanzaniye? Iyi niyo kazi. Fred yaragufasha amavuta. N'abana babyara abakire n'abakene biratandukanye, baratandukanye n'ibiganiro bagirana. Reka twese tubana mu bakire, reka twese tubana mu bakire, duse n'abaganira n'abana bo bose. Nta kibazo, njye ndabimenyereye, birasaba ko gutoza. Okay, twagiye. Ese David, anniversaire y'ejo uzaba uri mu bakire bro? Wenda Brian Jackson. Twagiye. Yo my bro, none se bro. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. G fresh. Ni sawa kabisa, ni sawa kabisa. No se ku cyumweru ko ukeneye home man. Hari umuhanda uzaba wavuye London kandi uzazana ibintu byinshi, tuzafata kuri aéroport tuveyo tubidepoze mu rugo, ubundi tujye kumukorera fête yo kumuha ikaze. Ntabwo nzabona. Zirya uwo munsi azaba yavuye London. Azaba yavuye London. Iryo joro umwongeza aba yagiye mu Bubiligi kandi asiga mu Rwanda ndi gukina PlayStation. Nose tubigenze kujya duhuza? Reka mubwire rero. Hari n'imodoka tuzajya kudedwana, ntabwo byashoboka. Reka tuzahurire muri ya pool party, sibyo, y'abakuze. Ntabwo mufite gahunda yo kujya Germany mu kwa munani mwe? Turayifite, ahubwo babyigisha imbere ni mu kwa karindwi. Urumva ko baganiriye ibintu birimo amafaranga, birimo ubukire. Abana b'abakene sinzi impamvu barimo baraganira muri bo. Bashobora kuvuga ibintu byiza pe, ariko umudayimoni sinzi ahantu ava bakaganira ibindi bintu. Reka tuganire n'abana bo, reka nisanishe nabo kuko njye ndi mu bose, wowe nabyo urabimenyereye, sibyo? Muraza kureba usanzwe abimenyereye. Baba bameze gutya aho bahuriye. Bo ibintu byose barimo amafaranga adahari. Tuvuga ko yitwa Jean Marie, bafite imyaka mike, ni Jean Marie, sibyo? Reka mubwire bro, suri kumara hano duhagaze si kuri wese. Mpereza 1000 nsimbuke ngwemo. Ufende mademi nijoro ndanyara mu biryo bya papa. Reka nkwereke, sibyo? Reka nkwereke 2500 uve hano wambaye ubusa ugere mu itawuni. Reka nkwereke, waretse nkakongeraho 500 ukagenda ukagaruka. Ni ibiganiro nk'ibyo wazakira gute? Umva ibiganiro babari, wazakira gute? Uretse n'abana, n'abana bakuze nabo ibintu iyo bagiye kugura ibintu, tuvuge papa wanjye ni umubosi. Nanjye papa wanjye ni umubosi. Oya, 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 n'ubu barakina. Ese ugira ngo abantu bakize ntabwo bagira bagakira? Ngo numva wenda kuba umukire cyane. Reka nkwereke. Abana iyo bakuze nyine mindset bari bafite bakiri bato barayikurana, ukiyumvamo ko uri umukire, wagera muri shop ukatira nk'umukire ugiye kugura. Dore baraza gutya. Oya, njye se ngiye gucuruza se? Ugenda ucuruza. Hari ikibazo se? Ucuruza yambara gutya, ariko ncuruza imodoka. Ngwino ncuruze. Uva boss. Yes. James Bitanga. Ufite James, sorry, sorry. Uva boss. Yes. Nshaka Jackson ebyiri, Chivas ebyiri, umpereze na sosiso 8, fromage, bimera umuntu abikiriye. Birahari boss, birahari boss. Shyira ibi bintu mu modoka ya boss. Shyiramo hariya, shyiramo hariya. Iriya arafa, iriya arafa. Shyiramo, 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 shyiramo. Ni ikarita? Nta kibazo. Nyakureho. Iyi ni ikarita. Ni izi karita zaje ryarize. Boss, boss, nta kibazo. Reka tuyakure, reka tuyakure. Ntirwo gorana, ntirwo gorana. Reka. Wowe Jean Marie uze nawe guhaha. Reka Jean Marie aze guhaha. None ijya Hennessy ni angahe? 80,000. Kwa kahe? 80. Ndaguha icyabiri. Ese boss, ariko tuyigurisha igura 80. No, ibintu byose baba babaza nkaho batabyumvise. Ngo niko mukora iki? Niko tubigurisha. Niko muyigurisha? Yego. Ari wowe wayigura? Yariko gucuruza. Ikirofa. Nta kunegosiya. No. Bwa mbere ukibaza igiciro cy'ibintu uhita umenya class urimo. Abantu b'abakire n'abakene uko batandukanye niko hano abantu bogeza umupira baraba mu Burundi, bogeza umupira bavuga basemura ku isi. Menya hano kugita kuvuza induru mwebwe. Kogeza umupira no kuvuza induru. Umujura gutera ijoro uvuza iki? Ni induru nayo, uvuza induru nabwo. Uwogeza umupira, ni umujura gutera ijoro wogeza umupira. Mwebwe mu Rwanda, twebwe mu Rwanda abo bantu bogeza umupira Baba bafite energy ku buryo uri kumva kuri radiyo kumva ari koze ubwa. Nawe bituma uwukurikira ukagira ngo uri kuwureba kandi uri kumva. Barawogeza bakavuga ati ikipe yanjye ni bon, yaba bayikubise nabo bakavuga ati ni bon. Reka dusa n'abayogeza, ngiye reka mbe wenda, okay, tugume tubiba twebwe twogeze. Reka twogeze wenda Rayon Sport wenda na APR. Rayon Sport na APR. Aya, umukino tubabwire kuri kubera no kuri stade ni ikipe ya Rayon Sport ndetse na APR. Yego umukino ukaba utangiye, reka turebe Rwatubyaye arazamutse comeka neza pase kwa Migi, arazamukira tanga pase ndende cyane, reka turebe imbere biranga, reka turebe ariko aragiye acenze umwe, acenze wa kabiri, go la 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 la, igitego cyiza cyane, igitego cyiza cyane cya Faustin. Aka kanya tubabwira ko ari 1-0. Ibaze noneho umupira ugiye wogezwa n'umupadiri. Ibaze umupadiri yogeje umupira, ritme n'ubundi yaguma ari nk'iriya, ni ukogeza umupira nyine. Reka tuwogeze, umupadiri ari kuvuza induru. Reka umupadiri avuze induru. Umukino ukaba ugiye gutangira, ariko twibagiwe kuvuza ifirimbi. Barazamutse apashe Migi, ariko Haruna afite imbaraga nyinshi, avunye mugenzi we Bikira Mariya ntabwo agakunda, twese nanjye Mana Data amina. Arakomeje, aragiye Haruna arakomeza, Haruna arongeye avunye mugenzi we, ntabona ko afite imbaraga nyinshi. Bikira Mariya ntabwo abikunda, reka tumusengere izina ry'Imana Data. Noneho niyo igitego cyagiye ntiwamenya ngo bigenze bite. Go aragaruka.